APR barawuno bagize attention kwa Dauda Yusuf Seido, tanga pasi hagati mu kibuga, mu rubuga rwose hagati, tambo uwanjani vizuri, atanga pase, ashyira umupira kwa Kiwanuka, bodaboda, goal! Cheikh Jibril Ouattara! Yemwe, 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 ndani bamwita Sha Jibril Ouattara, umusore w'umuhanga cyane wo mu Burkinabe. Pira mwiza cyane turutse ku ruhande, maze aravuga ati: "Ikosa nuko naba mpagaze nabi." Yidetasha abadefanseri cyangwa arabitaza gato, abiba umugono, baro ahita ayitega ikirenge, ayisunikira mu nshundura. APR ku minota 51 yandika igitego cya mbere cya Jean Jibril Ouattara. Celebration yikora ku matwi, avuga ati: "Nongere numve abavuga ngo ibi n'ibi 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 n'ibi." Terekamo icya mbere cya APR, APR 1, Mukura 0. 0, amanota wa 7 w'igice cya kabiri cy'umukino. Ikaba yakozwe mu bitoki kandi ikaba yenganwa ubuhanga, ndetse ikaba yujuje ubuziranenge. Attention, buretse gatoya, iyi ni APR imbere zo goal! Goal, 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 goal! Hakimu Kiwanuka, boda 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 boda, APR! Terekamo, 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 terekamo icya kabiri ku munota wa 56, maestro Hakimu Kiwanuka, umusore w'umugande bakunda kwita boda boda. Zamuka yihuta cyane nka boda boda, zamuka kabisa atitaye ku kuba abasore ba Mukura bari bamaze kugira courage mu kanya bashaka kugombora. Aravuga ati: "Reka mbace intege, mutongera no gutekereza ko amanota twayatahana kuri Kamena." Sobyamo ishoti riremereye cyane, sunikiramo, sobekamo kabisa n'imbaraga nyinshi cyane. Purafu umupira yaraca inshundura zo hejuru, uragenda wisakuramo maze inshundura ziranyeganyega. Icya kabiri APR bigiteretsemo ityo, APR ijya imbere n'ibitego 2-0 bwa Mukura. Iminota ni 57. 7 kabisa. Match ubu barayipfundikiye Ubwo rwose. Birarangiye kabisa. Attention, arirukanka Lara Samson, pira mwana muremure no kurengurwa n'ikipe ya APR ku ruhande rwa niyo mugabo Claude, kuri Nicolas Sebwata, ahita awusubizayo ashaka wita Joseph Saki, umupira utera nabi. Buka ariko awutera nabi. Rakegiri nakubwiraga ko nimero ushaka kurangura izi liqueur nziza kabisa, aka gake gake. Barataka neza cyane kwa Ruboneka Jean Bosco, tanga pasi imbere za Marco, umupira ujya muri kona, kona ikipe ya APR, APR, kona ikipe ya APR. APR ifite ibitego 2-0, 2 bya APR kuza bw'ikipe ya Mukura Victory Sport, 2 bya APR kuza bw'ikipe ya Mukura Victory Sport. Ayizamuramo, goal! Nduwayo Alex Nduwayo, match ya mbere abanje neza cyane nk'umudefanseri ikipe ya APR, umupira ukura muri kona ahita awukonvertisa, awutereka mu rushundura. Aya. Ibaye kuri Mukura ni nk'inzozi mbi, nightmare. Inzozi mbi kabisa, bakaba bayiteretsemo igitego cya gatatu kiyica intege kabisa. Nduwayo Alex arangiza impaka hano, avuga ati: "Ku munota wa 62 nta mpamvu yo gukomeza kwibaza ngo ninde utsinda undi, nta mpamvu yo gukomeza kubijyaho impaka." Birakwiye, biratunganye ko turangiza ibi bibazo. Mukura akenshi yagiye igora APR, ariko uyu munsi bikaba byabaye ikinyuranyo. APR rero igenda yegera amanota yo gushyiramo ikinyuranyo gikomeye hagati yayo n'amakipe ayikurikiye, ivuga iti Rayon Sport iramutse itakaje hano ku munsi w'ejo cyangwa se bakanayitsindira, niyo yaba yatsinze ku munsi w'ejo, bati bizaba bigoranye cyane ko mu by'ukuri igikombe kitahita kigenda. Ni uko gahunda zensitaye, ni uko gahunda zimeze. Ibyo. Aya APR 3, Mukura 0. Ubusa. Minota 19, 7, 12, 19. Niyo nizeye Fred ava mu kibuga asimurwa na Samuel Pimpong. Hakizimana Zuberi avamo, azijyamo uwo bita Ndimbumba Nzawu, uwo bita Jordan Ndimbumba Nzawu. Reka turebe. Kina neza cyane Eric, ashyira umupira kwa Samuel Pimpong. Samuel Pimpong winjiye mu kibuga mu kanya. Samuel Pimpong, umupira kwa Eric, atera umupira muremure, arimo arashakisha uwo bita Patrick Mutsinzi. Umupira arawirengereza no guterwa imbere y'izamu rya Ruhamya Nkiko Ivan. Ruhamya Nkiko Ivan akina kwa Nduwayo Alex. Nduwayo Alex akina neza cyane kwa Dauda Yusuf Seidu. Seidu akina neza cyane umupira kwa William Togwimer hagati mu kibuga. William Togwimer, umupira ugaruka kwa Nduwayo Alex. Nduwayo Alex akina kwa Nde, tanga pasi nziza cyane, barimo barashakisha, barafinda, umupira ugeraho neza cyane. Attention, uwo bita Ndimbumba Nzawu, uwo bita Jordan Ndimbumba Nzawu. Reka turebe. Kina neza cyane Eric, ashyira umupira kwa Samuel Pimpong. Samuel Pimpong winjiye mu kibuga mu kanya. Samuel Pimpong, umupira kwa Eric, atera umupira muremure, arimo arashakisha uwo bita Patrick Mutsinzi. Umupira arawirengereza no guterwa imbere y'izamu rya Ruhamya Nkiko Ivan. Ruhamya Nkiko Ivan akina kwa Nduwayo Alex. Nduwayo Alex akina neza cyane kwa Dauda Yusuf Seidu. Seidu akina neza cyane umupira kwa William Togwimer hagati mu kibuga. William Togwimer, umupira ugaruka kwa Nduwayo Alex. Nduwayo Alex akina kwa Nde, tanga pasi nziza cyane, barimo barashakisha, barafinda, umupira ugeraho neza cyane. Attention.